mwenzi Mwawawi mano Mkulirimba Akahanika Akaokosa abone bace bishi ni bace cyane ni bace kuko byumva uhuru wihangane nange niko nari mbifite niko nabitekerezaga ariko abone bace cyane utwo nutuntu duto cyane nutuntu duto cyane mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndagira ngo tuganire ariko tuganire kandi mu byukuri mazi minsi mu mwihero muri nge muri gihe wenda ni ntabwo narinda ahanga hasanzwe ariko ndaboneka kumasa ariko maze iminsi nibaza ibintu byinshi cyane nibaza nti kubera icyo abantu bica abantu kubera icyo abantu batagira impuhwe kubera icyo abantu rwose icyabo no kurimbura abantu ntabyibaza nkabita abagome nkabita biki ariko naje gusanga nyine abahutu baribeshya abahutu barishuka urwanda ntirwigeze ruba urw'abahutu munabivane no mu bwonko bwanyu kutiga amateka tukanayiga tuyaca hejuru nibyo byatugize babaje tugakomeza turirira ibitari byacu urwanda ntabwo rwigeze ruba urw'abahutu n'umunsi n'umwe ntirwigeze ruba urw'ababatutsi babandi b'insina ngufi babandi bahakwaga ibwami wandi bakubitwaga ibiboko nk'abandi ntabwo urwanda rwigeze ruburwanya ndabibabwiza ukuri kubera ko aka kanya hari ibintu byinshi cyane tubona biba tukaje ngo ni filime ariko ndababwiza ukuri ko ababicanyi bo mu Rwanda rwa Gasabo ijambo Rwanda ntabwo ryahoze mu majambo y'ikinyarwanda ijambo Rwanda nubwo ryahawe indomo urwanda ntabwo ari ijambo ry'irinyarwanda keretse niba mugiye kuvuga muti wenda se nibyo ndi guhimba ariko amateka yatweretse ko naho aho bazananya aho ngaho za Uganda n'ahandi nzira zose bagiye banyura urwa inzanda zirahari
ahubwo ikibazo twebwe turi ba bantu bahereza ibintu tukakira tukamera aka kandi tukabatera ku byabo ngo Rwanda rwacu ya Rwanda ntabwo rwigeze ruba urw'abahutu n'umunsi n'umwe ibyo mubona FPL ikora rero mu byukuri bakora ibyo basigiye n'abakurambere babo ubwiru n'ukurimbura urwanda n'ukurimbura kufata ibindi bihugu byabo bahutu abasanze bakanyaga bakica ubundi bakahita ahabo nta kintu na kimwe FPL ishobora kwikora ku giti cyayo ikikora ni ugufata ibyo umuntu uraho bigaragara bakica ubundi bakabyigarurira ubwo rero iyo turi guteza ubwega ngo urwanda rwacu tuba twirengagize ko nuko mubona kuri screen dore ibihugu byanyu nayo matonga araho abami banyu barapfuye naho babahambye ntirazwi niyo mpamvu na wa unibesha ngo ndi umututsi bare n'abatutsi nawe bamugira urwa kizito bamugira urwabo ngabo bose byumvura ririmba bamugira abo ba nyamihirwa kimwe nuko ugomba kurwanira gakondo yawe ibihugu by'iwanyu dore ngibi mwabahutu mwe ntimukajye mwumva muteza ubwega ngo ngurwanda rwa ya hari tongo hari gisigare hari bwisha hari bugara hari ndogwa ndabona ndorwa ebyiri ndorwa imwe niyo ngira ngo niyo mu Buganda yego hari Buriza hari Bwanacyambwe hari Gisaka hari Bugesera hari Nduga hari Buyenzi Busozo Bukunzi na Kinyaga ngahi wanyu ibindi byose rero mamuteza ahubwega bwishengira ngo nayo niyo muri Kongo hari Bugara niyo mbona ku mpaka w'u Rwanda ariko iyi yabwishya nayo ngira ngo yahoze mu Rwanda muri ako gace ka wamwe w'abahinza ngahari wanyu nuko u Rwanda rwa Gasabo ruraza rumaze kuhagera abami babo b'abanyiginya baraza batsemba izo mpugu zose ziwanya ho mwiti wanyu barangije aho bafashe ati naha nahacu ati ntari hara hacu nka cyagisimba nka cyakinyoni ati naha hara hacu hose barahafata barangije babatiza abanyarwanda iyo bavuze ngo u Rwanda rwabonye ngo bemerwe akenshi yariye tuba tutireka aba bantu barakabya ntabwo bakabya imico yabo n'imigenzereze yabo n'aba muri muri opposition bose bazi neza icyo u Rwanda bisobanura keretse abahutu ni batabizi ubwo rarije nibaza nkuba nte koko Kagame yavuga ngo u Rwanda ngo rwari rwarapfuye ngo rwari rukiriho aba bantu bazi ibyo bavuga bazi ibyo basobanura abo bantu ibyo bavuga barabizi ko atari injiji abo bantu ibyo bavuga ngo u Rwanda rwabonye bene rwo ergo ni umusazi niki uyu muntu ko atari injiji abo bantu bavuga ibintu bavuga barabizi ntumva ko bari kwibeshya ariko ntibibeshya ahangaha ninjya kuvuga ndavuga abahutu ariko babahutu bo mu bwoko bw'abatutsi bo bibeshya Kongo bo ari abatutsi baribeshya cyane bariya ni bo bahutu babi kuko ubwo revolution yari ihiye bagaragaje neza ko bo ibyo by'ubwami batabirimo ariko ibanga ryari yari niriye nuko gahunda yari yo guhakana kwica uwanze kugororoka aka kanya rero hari ikintu cyandi umunyarwanda babatsindagira ndi umunyarwanda nuko ngo niba uri umunyarwanda ugomba kuyoboka ukayoboka ubwo bwami ntabyo kujya impaka n'abami ntabyo kujya impaka ngo ibi byakozwe gute ngo urabarizaho ya ubwiru rero barabubitse kandi barabugumanye hari ikiganiro mperutse kumva kwa Murinda habi aganira n'abandi bantu harimo na Kingi Mashira naravuze nti uyu nguyu aje kunyunganira kubera ko mu byukuri nujya kubireba urasanga neza neza ubwami bwacugitswe muri 59 barabucugukuye muri 94 nibagira ngo u Rwanda ntarwari ruriho narabyibajije ndabona ibi ni ibiki u Rwanda ntarwayo nibyo koko harije tujya kurwanira ibintu tukarwanira ibintu tutazi bafashe aba bami b'ibihugu byose maze kubabwira barabakindagura barabica revolisi irashya ati u Rwanda ni urwa twese kubera ko amazina y'ibyo bihugu bindi yaburijwemo
ndetse bakoresha uburyo bushoboye bwose wa mwami babami bagenda bafata bya bihugu babyita u Rwanda aho bageze bica bene igihugu babita abanyarwanda ingaruzwa muheto zikaba abanyarwanda hanyuma abakurambere banyu baravyemera bati turi abanyarwanda ukimara kwemera kuri umunyarwanda rero ugomba kuba uri munsi y'ibirenge by'umwami akaba ariyo mpamvu kugeza n'uyu munsi tubona bica abantu tugatangara tukibaza byinshi cyane ati bariya ibyo bakora barabizi ndagira ngo babwize ukuri ko FPL ntabwo ikora ibintu yibeshya na gato ibyo ikora irabizi nta kintu na gito ihemukaho ku mahame bagenderaho n'itegeko nshinga ryabo rwose ibyo bakora ni bya bindi byo mu mico yabo kwica kwica niwumva u Rwanda ujye wumva ko ni ubuyobozi bwabicanye biti ugomba gupfukama ugashyira mu bikorwa ntabwo ugomba gutunga ubutaka ubutaka n'ubw'umwami ntugomba gutunga imitungo imitamenwa kabone n'abarwigara babyibeshyagaho ntabwo ari ibyabo biriya bintu n'iby'abami nicyo bisobanura u Rwanda u Rwanda ni izina ribi ni ikintu kibi byatugiye mu mutwe tuvuga ngo gakondo yacu n'u Rwanda ariko nyamara siko biri gakondo zacu zarasenyutse gakondo zacu zararimbuwe abami barabarimbuye ibya bindi twari tugize iminsi twibaza ngo kigana nduga wapi bwa bundi n'ubuntu buto cyane bwo kudusinziriza biriya bintu ndagira ngo mbabwize ukuri ko nta n'umwanya mfite wo kongera kubitaho kubera ko ntabwo twari tuzi inkomoko y'u Rwanda ngo ni iki aka kanya FPL ibyikora ni bya cyami koko u Rwanda nta rwari ruro baravuga tukabaseka nyamara niko biri nibwo bisobanuye u Rwanda u Rwanda ni urwo mwami nta u Rwanda muteze kuzaburwa republika rukitwa u Rwanda keretse niwe hari akandi kantu kazongerwaho kugira ngo bive mwaho ngaho aka kanya turibaza ngo kubera iki ngo abantu ubwoko bumwe ngo ari mu butegetsi ibyo ngibyo ni ibibazo nkunda kwibaza kubera ko nibagiwe ubusobanuro bw'u Rwanda u Rwanda ntabwo ari urw'abahutu u Rwanda ntabwo ari urw'abatutsi bahakwa ibwami u Rwanda ntabwo ari urw'abatwa u Rwanda ni urw'umwami niba kubwira bati rero ati twe nta muntu twishe ati ndetse niwinjiye muri uwo muhango cyangwa se uwemeye ku munyarwanda muri FPL muri rwa Rwanda rwa Gasabo ugomba kurahira wabirenga ukicwa nk'undi mugome wese kabambwa twarabibonye kuri Kizito twarabibonye kuri Nyamihirwa bo nabantu nabibwiraga ko ari abatutsi ko bo bashobora bafite uruvugiro ya abo nabahutu ndetse barutwa n'abandi bamazuru kwaka kanya umuntu w'amazuru wemeye kuyoboka agacinya inkora akavuga ati mwami rwose dore ibwami byagenda guku nyakubahwa dore nashyitse kandi ndanguye amatwi n'ibirenge byanjye byiteguye gutumika dore ndaha uwo nguwo rwose aruta babandi bibwira ko ari abatutsi babandi duhora turyana nabo tuvuga ngo ni abatutsi tubarenganya abo ngabo ntabwo bazi u Rwanda ngo ni iki iyo bavuze ko bagomba kubahiga abo bana ni ku Rwanda nibwo busobanuro nta na gito bakora kiri inyuma y'amabwiriza yabo igihugu cyabo u Rwanda rwa Gasabo u Rwanda rwa Gasabo ni urwabo bami baba nyigiya abo bega nibo barurwanira kuko biri mu ndangagaciro zabo kuba bashobora gufata abantu bakabatwika abandi bakababamba abandi bakabatera ibisongo abandi bakabagenza uko bashatse ntabwo babibeshye u Rwanda mu gihe cyose tukivuga ngo u Rwanda rwacu tujye twemera ko ari urw'umwami kubera ko ibihugu by'abenegihugu gakondo izi za Gisaka za Nduga za Bwanacyambwe za Buriza za Kinyaga za Bukunzi za Busozo za Buyenzi mu Ndogwa za Bugara Bwisha Tongo na Gisigari simbizi niba ikarita nitegereje neza ariyo yo ariko ndababwiza ukuri ko nguko uko ibihugu byanyu byari bimeze ibirebo byarahanaguwe nibikiriyo turi kwotara ngo u Rwanda baraduseka ni nayo mpamvu niba utizi muri imiryango y'ibwami
ugapfa kugenda gusa uvuga ibigambo ngo uri umututsi baraguseka kuberako bari muri bya bisekuruza byabicanye abami babicanye bakagushaka bakakubura n'izina ryawe rigomba kuba rifite igisobanuro kuzana izina rero rya kanyamiryose cyangwa kazana izina rya kanyamiribwa cyangwa kazana izina rya nduw'imana kazana izina ry'aba hakora imana ibyo ngibyo byose bihita bigutamaza ntibashobora kwibeshya kwita amazina nk'ayo niyo mpamvu muzabibona hari abo twibeshye ngo bari ngo bari abahutu oya hari abihutuye koko mu bihe ubwo bwami bwari bwegejweyo ariko basigaranye ibanga natwe twirirwa turyana ngo bari n'abakinnyi ngo bari n'abanyendogoye ntabwo ariyo karita bareberaho ugomba kuba ufite amabanga y'ibwami muri rwa Rwanda rwa Gasabo umwaka utwagize aka kanya miliyoni biremewe ku izi yose biremewe ko turi abanyarwanda ku izina gusa ariko ubutegetsi n'ubwa cyami nkuko byabaga umwami akica abashatse akagabira abashatse aka kanya rero abami banyubara barimbuye bo barimbuza amacumu babica imfumbi cyane ubundi rwa Rwanda rwa Gasabo bigaruye ibyo bihugu hari umuntu uherutse kuvuga ngo avuga igihutu ntavuga ikinyarwanda nabonye ibyo umuntu yavuze ni ibiki nabitekerejeho nongera mbitekerezaho ndabikaraga mu bwonko nsanga koko nibyo hari amazina menshi cyane ubu ngubu yahinduwe ya yandi mwise muri za revolution na nyuma ya revolution yarahindutse hagarutse ya mazina y'u Rwanda rwa Gasabo ayo bafiteho ibimenyetso n'ubusobanuro kugira ngo za ntugu zanyu n'ubundi zikurweho ntangabo mugira ingabo zose ni bwa bwami buzishyiraho ubucamanza ntabwo ari ubucamanza ubu ngubu tubona ku isi nk'uko mu bihugu bifite demokarasi bigenda oya ni ubwami bugikora hari abishuka rero bakibwira ko ngo bari kwigisha ngo abantu FPR ukuni oya FPR iracyari kuri bwa bwami ni kwiyoboye muri opozisiyo n'ubundi basangiye amabanga menshi cyane baba ari aha ngaha bapfuye ko wenda se kugabana imitungo bitakunze bose iryo banga bararifite aho mvuye aho aho narindi kwitegereza hirya aho ngaho nibaza ngo kubera iki bashobora gufata uyu mututsi bakamwica bakamusenyera uyu mututsi yarahemutse kabone nubwo yabahaye amamiliyoni ariko ntabwo najya kwireba neza ntabwo azisanga muri bya bisekuru by'abami batwaraga aba bantu batanze byinshi cyane ndetse bica n'abana babo bandi babagira indaya kugira ngo ubwami bwabo bukomere aba bantu bahombye ibintu byinshi cyane aba bantu bishe abantu benshi cyane kugira ngo cya gihugu cyabo cyaguke ndetse bifuza ko n'Uburundi bwajyaho nico barwana nacyo bifuza ko ibice bya Kongo byagaruka ba bandi bishuka bakibwira ko ngo nabo mu rukari ngo nabinyanze ibyo byararangiye hari ikiganiro numvise bavuga ngo bashenye ngo huye hoya biriya byose byavuyeho bari kubaka hafi n'imipaka yabo i Bugande niho bagomba kwagura kuko niho bafite ubwinyagamburiro mu gihe bikomeye biraborohera icyo ngicyo tugomba kukimenya nta handi hantu hagomba gutezwa imbere uwibwira ko ngo amadini ejo batatse Islam ngo zana ngo igomba kuvaho ni urusaku mu mico ya cyami ibyo bintu ntabwo nta kosa bari gukora barabona ko ibyo bakora nibyo akaba ariyo mpamvu tumaze igihe twizenguruka twibaza ngo ni ibiki ngo biragenda bite ni uko uwemeye kuyoboka wese ababaye umuhakwa mwiza uwo nguwo ararusha ijambo ba bandi bishuka ko ari abatutsi bya bindi twirirwa twivira ugutamo ngo uriya ni umututsi ngo uriya ni umuhutoya mubyibagirwe aka kanya umutwe wahatswe neza agomba kugira ijambo ibwami niko bimeze bya bindi twishuka rero nkuko nabivuze ngo za kigango za ndugango ubushino siko bimeze ikintu tugomba kumenya ni kimwe
nuko FPR ntabwo yibeshya ivuga ko urwanda rwabonye bene rwo urwanda rwabo rwa Gasabo nirwo rwarimbu ibindi bihugu byose ubundi abana babo batoza ko nabami ntabwo urwanda rizina ry'abahutu sizina ry'abatutsi babagererwa sizina ry'abatwa ni ubwami bwabo bufite insiguro bazanye ubwo barimburaga abami b'abahinza bakabashyira hariya hanyuma rero igihugu cyabo baracagura barangije bakita urwanda urwanda nibuzi neza wiyumva mwaho hantu rero emeru yoboke cyangwa se urwanda muhemerezo musubirane gakondo yanyu ariko mutajya kuburana ngo urwanda ahubwo mubanze menye ngo urwanda niki kikigano ntago nzakirangiriza ahangaha nzakomerezaho n'ubundi mbabwira ko uwishuka uwikwishuka ngo ngwazanye diplomasi uwikwishuka ngo ngwazanye ngo hari ubundi buryo intambara yonyine yaba ari mwivu mugatanyo y'abaturage ariko wange muri diplomasi ngo mu matora ngo mu biki wapi wapi abami banyu bararimbuye barutaga uko mwibona mwebwe bararimbuye barishwe ubwo rero sinzi uburyo mwazasubirana gakondo yanyu mugasubirana ubutaka bwanyu mugasubirana ijambo ryanyu ku munwa gusa ku bantu bazi neza ko ubwami bwabo ari urwanda kandi twarabyakiriye turabyemera dufata izina turaribika ubundi turidamararira ariko ngubu ngubu rufite bene rwo hitamo uyoboke cyangwa se urwane diplomasiyo muyiva inyuma bya bindi bya politike n'amagambo ya politike ntabyo igisigaye nuko umujinyi ugomba kugera aho utagomba kurenga ubundi abaturage bigobotore cyane kuko nta republika irimo hariya nta butegetsi buhari ni ubwami buri hariya murakoze mugira amahoro y'Imana ya mukunzi wanyu mako tuzongera mu kindi kiganiro gikurikira bye.